Ni watara managa ni nore, nusaza makani kadida.
Fasha wawe nyirashyikiri Edifu n'umwana wanyu Niyonsaba n'umwuzukuru wanyu Gita, nimuhorane amahoro n'imigisha biva ku Mana, ntituzabibagirwa. Uraba mukamusi Beatrice n'umufasha wawe Munyangisha Augustine, nimwigendere mu ntore z'Imana, ntituzabibagirwa. Uraho Gasore Mariseri n'umufasha wawe Bazizane Anastasia n'abana banyu Nyamurinda Terese, Mukandinda Julienne na Murwanda Shaka Emmanuel, Mani bakire, ntituzabibagirwa. Turi kwibuka Muzehe Nyabuhengeri n'abana bawe Ntaganda na Ntaganira Mutasigaye. Turakwibuka Mukantabana Kotasiya Mukagasherebuka n'abana bawe Intwari twitaga Bebe na Gasherebuka twitaga Peta. Tuzabibagirwa. Ntitwakwibagirwa Yadeyi Nyiramwaga wasenyuweho inzu, Emile na Jemutu Mase wa Gerenade Mukagenda mbere ya bose, na Rukiriza Tomate wa Sewe Kumu avuye gusura inka. Imana ibahe iruhuko ridashira. Kabutare twitaga Matayiburu, Mukakarangwa na Mukamusoni, Gatabazi n'umuhungu wawe Ruhanika na Kaburamye, Gwari nka n'umufasha wawe Kamanzi n'abana be Kayumba na Mukamana. Twabibagirwa. Bahemba n'umuryango wawe Gikari n'umuryango wawe Depite Rwayitare na bashiki bawe. Ntituzabibagirwa. Mwarimu Rutarema Karenzi n'umuryango wawe ntabwo tuzabibagirwa. Sebunuma n'umuryango wawe ntituzabibagirwa. Muhangaza n'umuryango wawe nimwigendere. Profeseri Karugarama na Rugomwa ntituzabibagirwa. Twakwibagirwa ngo wa Yezu n'abana be. Imana ibahe iruhuko ridashira. Rutagengwa ko kwa Rwakanyangira ntituzamwibagirwa. Tuzi ko muri kumwe na Nyiribambe ubwami bw'ijuru. Dusubize amaso inyuma
byabaye ku mwana wera nta gashinyaguro nimanye tumye mbivuga we turakwibuka turagusabira kandi tuzi ko Imana yaguhoze turakwibuka Muzehe Gatarayiha Aloyizi wari imfura cyane n'umufasha wawe Nyinaronda Stefaniya wishwe nabi ngo muri ibyiso tuzabibagira urahogira isomo n'abana bawe Magnifique Mihoza na Ndaruhutse Patrick uraho Gatambara Iseni Mukarudina Chantari Dukunde Joakerere Hirwa Jean Paul Ishimwe Pacifique Gusangana Nzaramba Nyinga Nzima.